Ni byiza gukoresha ibiribwa karemano mu buzima bwa buri munsi kuko bidukiza kandi bikadukingira indwara nyinshi zizahaza abatuye kuri uyu mubumbe, cyane cyane ugiye ukoresha salade y'igitunguru gitukura, indimu n'amavuta ya elayo ishobora kuvura burundu cyangwa kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, high blood pressure cyangwa se hypertension, indwara z'umwijima, impyiko, diyabete n'izindi ndwara zibasira abatuye kuri uyu mubumbe. Iyi salade ifasha umubiri kugabanya ibyago by'indwara njyanamuntu iyo ifatanyije n'imirire myiza n'inama za muganga. Aho wageze ni kuri Muganga Desire TV, umuyoboro ubagezaho ibiganiro byibanda ku buzima bwacu bwa buri munsi, aho mukunze kuba muri kumwe nanjye Nzayisenga Jeanne Poinsenya naturopathe, ndi umurezi n'umujyanama w'ubuzima. Kandi subscribe n'inzogera tuje twibandira buri munsi muri ibi biganiro by'imboneka rimwe. Noneho dore impamvu 10 zituma salade namaze kubabwira umuntu wari wese akwiriye kuyitegura igihe ashaka kwivura indwara runaka, icyakora akamenya yuko adakwiriye kuyirya mu kajagari, ahubwo yuko arayikoresha nk'uko turababwira turi gusoza iyi video. Dore impamvu 10 zituma iyi salade ifasha ubuzima muri rusange. Ku mwanya wa mbere, igitunguru gitukura kirimo utunyabutabire nka flavonoide dufasha koroshya imiyoboro y'amaraso, bigatuma amaraso atembera neza kandi bikagabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Igitunguru gitukura gifite ubuvanganzo mu mateka ya kera muri za civilisation z'Abagiriki ndetse n'Abaroma, mu mihango yabo, mu myemerere yabo uko babyizeraga, bari bazi yuko igitunguru ari akarango k'ubuzima. Bahambanya kuyigendera bakavuga bati birashoboka yuko yagiye atazabasha kubona igitunguru, none reka tumupfunyikire impamba tugishyire mu kiriba, nibura iyo agiye nabura ibitunguru bizamubere impamba. Nuko babyemeraga. Mu gihe cyacu abahanga baracukumbuye basanga ibitunguru bifite imimaro myinshi nko kuzibura imiyoboro y'amaraso, kongera intungamubiri zitandukanye cyangwa se za zinc, gusukura urwungano ngogozi uhereye kumara, umwijima, igifu ndetse n'ibindi bice byose birebana n'igogorwa, igitunguru cyabasha kubikora neza. Ku mwanya wa kabiri, indimu ikungahaye kuri vitamine C ifasha kurinda udutsi tw'amaraso kwangirika no kongera ubudahangarwa bw'umubiri, bityo igafasha abarwaye diyabete n'umuvuduko w'amaraso. Indimu nayo ifite amateka maremare mu buzima bwa muntu hano kuri iyi si. Abayizi neza ni abantu babiri, hari abantu babiri bayikoresheje mu buzima bwabo kandi bagirira umumaro. Umuntu wa mbere mbabwira ni uwitwa Mahatma Gandhi, Abahindi bafata nk'umubyeyi wabo bitewe n'uko yabagejeje ku byiza byinshi. Uyu mugabo mu gihe cy'ubukoroni bw'Ubwongereza mu Buhindi yashatse ikintu cyamutera imbaraga, maze amaso ye yerekeza ku ndimu. Yafataga indimu akayikamurira mu mazi y'akazuyaze 1/2 cya litiro mu gitondo akibyuka, hanyuma akavangamo n'ubuki. Hari igihe yamuryoheye cyane bituma yiyemeza kumara iminsi 21 yinywera aya mazi. Abahanga bavuga yuko yakize indwara nyinshi, harimo no kuziba kw'imiyoboro y'amaraso ndetse n'izindi ndwara zitandukanye. Undi muntu wakoresheje iki kinyobwa kikamugirira umumaro ni umwanditsi w'umunyamerika, ntabwo akiriho, yapfuye ahayinga mu cya 1915. Bavuga yuko afite imyaka 37 aribwo yamenye neza imimaro y'indimu, maze yiyemeza kujya ayikoresha buri munsi. Yayikamuriraga nawe mu mazi y'akazuyaze. Ntabwo nsoma ko yenda yakoresheje ubuki, icyo nzi nuko yafataga indimu akayikamurira mu mazi y'akazuyaze. Yabikoze igihe kirekire ubuzima bwe bwose, ku buryo agize imyaka 76 yatanze ubuhamya bukomeye avuga ngo, kera mbere y'imyaka 37 ntaramenya iby'amagara mazima, narwaraga indwara nyinshi za rubagimpande, imitsi, ikizungera, isereri, igicuri, kwitura hasi kenshi. Ariko ageze mu myaka 76 atanga ubuhamya, yavuze yuko izo ndwara yari yarazikize zose. Mu byamukijije harimo no gukoresha indimu neza, byamugiriye umumaro. Nawe ukoresheje indimu neza yakugeza ku byiza byinshi.
Ku mwanya wa gatatu hari amavuta ya elayo, arimo ibinure byiza icyo bita healthy fats, bifasha kugabanya urugimbu rubi mu maraso, bikarinda umutima n'imiyoboro y'amaraso. Abanyabuzima benshi bavuga yuko amavuta ya elayo ari umwami w'amavuta yose. C'est la reine des huiles, ni umwamikazi w'amavuta yose, uhereye ku bihwagari, amavuta ya soya, amavuta y'ibigori, amavuta ya sezame, amavuta y'ingano. Aya yose ntabwo abasha gukurikira mu buziranenge n'ubwiza amavuta ya elayo. Ku bantu baba mu bihugu bikunze guhinga cyane ibiti bya elayo, amavuta ya elayo bayarya nk'ibiryo, barya n'udutete cyangwa se imbuto zayo neza nk'ibiryo. Hari igihe bafata nk'agakombe bakavanga n'ibyo kurya bagiye kurya. Gusa mu bihugu bya Afurika ntabwo ibyo byatworohera kuko amavuta dukoresha batizewe cyane. Niyo mpamvu tuba dukwiriye gukoresha amavuta ari mu rugero kugira ngo atabasha kuduteza ingaruka nyinshi. Twayakoreshe mu rugero nibwo buryo bwiza, keretse wizeye yuko amavuta ugiye gukoresha yavuye direct mu bihugu by'Ubutaliyani, mu bihugu byo muri Blue Zones n'ahandi hantu henshi. Ku mwanya wa kane, iyi mvange maze kubabwira ifasha kugabanya uburibwe, icyo bita inflammation mu mubiri, kandi uburibwe bukabije ni bumwe mu bitera indwara z'umwijima, impyiko, umuvuduko ukabije ndetse na diabete. Ariko iyi mvange cyangwa se iyi salade wakora utya, izi ndwara zose ibasha kuzirinda neza. Ku mwanya wa gatanu, igitunguru gifasha mu gusukura umubiri no gukuramo imyanda, bigafasha umwijima gukora neza kuko ari ushinzwe gusukura amaraso. Ntabwo nkigarukaho ngisobanura, nagisobanuye cyane, mvuga n'ubuvanganzo bwacyo. Ku mwanya wa gatandatu, indimu ifasha kongera amazi mu mubiri no kunoza neza igogorwa ry'ibiryo, bigatuma impyiko zikora neza mu kuyungurura amaraso ndetse no mu kugira ubuzima bwiza. Ku mwanya wa karindwi, amavuta ya elayo arinda uturemangingo tw'umwijima kwangirika kuko harimo antioxidants zirwanya radical libre cyangwa ibyonnyi by'umubiri bikunze gutera kanseri. Ibi nibyo byangiza umubiri bikaba byateza n'indwara nyinshi. Ariko iyo umuntu akoresha aya mavuta neza mu buryo bwiza, abasha kubirokoka byose. Ku mwanya wa munane, iyi salade ifasha kugabanya isukari iri mu maraso buhoro buhoro, cyane cyane iyo iribwa mu mafunguro atarimo isukari nyinshi, bityo igafasha abarwaye diyabete kuyigenzura. Ku barwayi ba diyabete muri salade ntabwo bavangamo ubuki, ariko barwaye za hypertension, impyiko, umwijima, igifu cyangwa se abandi barwaye izindi ndwara zitari diyabete bavangamo ubuki. Ku mwanya wa 9, igitunguru gitukura gifasha amaraso kudafatana cyane, icyo bita mu ndimi z'amahanga blood thinning effect, bikarinda ibibazo by'umuvuduko ukabije n'indwara z'umutima, umuntu akarushaho kugira ubuzima bwiza. Ku mwanya wa 10, iyi salade igizwe n'ibiribwa karemano, ituma umubiri ubona intungamubiri zitandukanye icyarimwe, bigafasha kongera imbaraga z'umubiri no kwirinda indwara zitandukanye mu buryo bwiza, nta ngaruka, bitagoye, ahubwo umuntu uwo ari we wese yabasha kubyikorera kandi akabikora neza nk'uko nahoze mbibabwira. Icyakora mu gihe tugeze ku musozo mukwiriye kumenya yuko hari igihe tubarangira imiti ifite imbaraga kandi yabasha kubakiza indwara nyinshi, ariko bitewe n'uko mutubahiriza andi mahame y'ubuzima musabwa kubahiriza, ugasanga ntabwo mugeze ku musaruro mwiza. Umuntu ushaka kugera ku musaruro mwiza w'ubuzima akwiriye kubahiriza aya mahame 5 ngiye kubabwira. Ihame rya mbere, ukibyuka mu gitondo ukwiriye kunywa amazi, bibaye byiza yaba ari amazi y'akazuyaze. Iyo hashize amasaha 2 urya ibyo kurya biteguye neza. Iryo ni ihame rya kabiri. Ihame rya gatatu ni ukongera kunywa amazi ugeze nko mu masaha 5 cyangwa se saa 6, cyangwa ugapima amasaha 3 maze kurya ibya mu gitondo. Ihame rya kane ni ukongera kurya ibyo kurya nko mu masaha 6 cyangwa saa 7, cyangwa se ukabara isaha 1 cyangwa amasaha 2 umaze kunywa amazi yo kumanywa. Hanyuma ihame
ihame rya nyuma dusorezaho ni ihame rivuga yuko nimugoroba ugeze nimugoroba nta kintu na kimwe ukwiriye gushyira mu kanwa. Nimugoroba ni igihe cyo gutarama, kuganira n'abawe, gusangira ibitekerezo maze mukiryamira mumaze kugwiza amarangamutima meza. Ahangaha nibwo mubasha gusinzira neza. Inzobere nyinshi zivuga yuko kurarana inzara iringaniye ari bwo buryo bwiza bwo kurinda ubuzima bw'umuntu, kandi umuntu akabasha kugubwa neza, asinzira neza, abyukana imbaraga, agwiza imbaraga zo gukora imirimo imutegereje ku munsi ukurikiyeho, abasha kwihanganira abandi neza, arangwa n'amarangamutima meza. Bene uyu nguyu aba ari icyaremwe gishya. Mbifurije ubuzima bwiza. Muri make iyi salade igizwe n'igitunguru gitukura, indimu n'amavuta ya elayo ifite imimaro myinshi ku buzima bw'umubiri iyo ikoreshejwe neza. Iyo ikoreshejwe neza mu mirire ya buri munsi, igitunguru gitukura gifasha kunoza itembera ry'amaraso, kugabanya uburibwe mu mubiri no kongera ubudahangarwa. Indimu ikungahaye kuri vitamini C ifasha gusukura umubiri, gukomeza udutsi tw'amaraso no kunoza igogorwa ry'ibiryo kandi mu buryo bwiza. Naho amavuta ya elayo harimo ibinure byiza bifasha kugabanya cholesterol mbi cyangwa urugimbu rubi no kurinda umutima n'imiyoboro y'amaraso, umuntu akitaza indwara z'umuvuduko ukabije w'amaraso. Ibi byose hamwe bifasha umubiri gukora neza, kugabanya ibyago by'umuvuduko ukabije w'amaraso, gufasha umubiri no gushyigikira imikorere myiza y'umwijima ndetse n'impyiko. Bikoresheje neza byaguhindurira amateka burundu, ukabasha kugubwa neza muri byose. Inshuti bavandimwe mudahwema kubana natwe buri munsi, tubashimiye yuko mwamaze gukanda subscribe n'inzogera. Mwigiriye neza, niba mwubahiriza impanuro tudahwema kubasangiza buri munsi, namwe mufite ubuzima bwiza. Gusa wowe niba ari bwo bwa mbere twari duhuriye muri ibi biganiro, nawe kanda subscribe n'inzogera kugira ngo ujye ugira amahirwe yo gusangizwa ikiganiro twaguteguriye uwo mwanya. Akaryoshye ntigahora mwitama, ntashira ararekwa, icyakora ryuhasubiwemo. Noneho munyemerere mbasezeyeho, maze tuzongere kugira amahirwe yo kubonana muri video y'ubutaha. Bye bye, Imana ikomeze ibarinde.